Feri, murakoze cyane, ndabashimiye nanjye kubera ko mumpaye umwanya kuri radiyo itahuka. Nk'uko bivuze, nitwa Justin Nezerwa, mba mu mujyi wa Knoxville muri Tennessee. Ndi umunyarwanda, nabaye n'umusirikare mu gisirikare cya RPF. Ndi umwana muto cyane kuko nari nararerewe mu gisirikare, nabaye umusirikare mfite imyaka 15 y'amavuko. Ni ibintu bisa nk'ibitangaza cyangwa se bitumvikana, ariko niko byagenze. Ntabwo ari cyo nje kuvuga rero uyu munsi wa none, ahubwo nzanywe no kuvuga ku rupfu rw'umuvandimwe. Njyewe mwita papa wanjye, njyewe mwita umubyeyi wanjye, kubera ko mfite diplome yo muri secondaire. Abantu bo twiganye muri ESA de Gisenyi bazi ko diplome yanjye yitwa Kizito Mihigo. No munsi yapfuye babaye bari kunyoherereza ubutumwa, bari kumbwira sorry, wabuze umubyeyi wawe, umuvandimwe wawe. Nkuko rero wari ubivuze, ntabwo ndi umuhanzi, nta nubwo nzi guhanga n'indirimbo, gusa naririmbaga muri korale yo mu rusengero. Umunsi nigaga muri ESA de Gisenyi habaye amarushanwa yari yarateguwe na Kizito, yari afite Kizito Foundation for Peace. Iyo yari groupe ishi yari fondasiyo ye yishyiriyeho ku giti cye, yari igamije kwimakaza amahoro mu bigo by'amashuri ndetse no muri rubanda. Iyo rero yabaye muri 2023 mu kwezi kwa karindwi tariki 23. Nibwo yari igeze i Gisenyi mu kigo cyacu, ariko ubundi bwo yagendaga iba ahantu hose hose mu bigo by'amashuri. Rero nakundaga Kizito, nkunda indirimbo ze. Hari indirimbo ye rero narafashe mu mutwe, numvise ko hari n'amarushanwa, noneho ngenda ndushaho kuyirepeta niga cyane kugira ngo nzitabire ayo marushanwa. Mbere y'uko njya kure muri iki kiganiro, naza kwihanganisha abana twatsindanye hamwe aya marushanwa: Kagabo Aimable Ubirubengera mu karere ka Karongi mu Rwanda, Vestine Uwimana uba mu Kanserege ku Kacyiru i Kigali, Lydie Umutoni uri muri Indianapolis ubungubu muri leta ya Indiana, Nicole Isaro Lalanda, mwihanganishije cyane cyane cyane, by'umwihariko nawe ari mu Rwanda mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru. Kongeraho Jean Bosco Kamana nawe ari mu Rwanda wishyuye umuheruka, ntabwo nzi ngo yaba aherereye he. Aba ngaba ni abana twatsindanye ririya rushanwa rya Kizito Foundation for Peace. Ni abana twabanye, ni abana nabo ndabihanganishije cyane. Rero Serge Kizito ni uko nguko namumenye, yaje aho ngaho, ubundi namubonaga kuri televiziyo. Ahantu nagombaga guhurira na Kizito kuko njyewe ahantu mvuka ni mu karere ka Karongi i Rubengera, ahantu bita ku Giti, niho mu rugo, niho aho mama wanjye aba ubungubu. Aha rero Kizito namumenye muri ayo marushanwa yo ku ishuri. Nyuma yaho naje gutsinda, maze gutsinda Kizito yanguriye telefone. Icyo gihe telefone yari iri mu bwoko bwa Tecno Mobile Phone, yaguraga 1,042,000. Maze kuyigurira natangiye kugiramo nimero ye, akajya ampamagara mu bikorwa bimwe na bimwe, nkaririmba ahagaze nkaba ndi kuririmbana nawe. Yaje kuba umuvandimwe wanjye bikomeye, ku buryo ki nageraga igihe nkajya niwe, nkaba mu nzu ye, nkamaramo icyumweru, nkamaramo ukwezi, nkamaramo amezi abiri, bitewe n'umwanya afite cyangwa njyewe mfite. Yaje kuba umuvandimwe wanjye bikomeye cyane. Haje kugira amahirwe yo kuza kuba muri Amerika mbifashijwemo n'umwe mu banyamuryango ba papa wanjye. Haciye igihe nibwo naje kumva Kizito ngo yarafunzwe, ariko
twaravuganaga bisanzwe, Kizito ni wa muntu mu buzima bwe utarigeze atekereza n'ibintu byo kujya muri politiki, usibye no kuba biriya bamurega yabikora, nta nubwo yigeze akenera no kuyobora kimwe mu bigo bikomeye bya leta. Iyo bishaka, urukundo yari afitanye n'ubutegetsi bwa FPR, uburyo bamukundaga, uburyo bamushakaga, uburyo bamwitagaho, ntabwo yari kubibura, ariko ntabwo muri we yabishakaga. Ikintu muri we yahoraga ashaka, ikintu muri we yahoraga yimakaje imbere, kurwara urukundo mu bantu, akubaka Abahutu n'Abatutsi, akubaka amoko yose, nta kintu na kimwe ashingiyeho. Kizito we ubwe yaje kwicara, amaze kwicara aratekereza, atekereza ko kujya aririmba ngo Abatutsi barapfuye, azi ko hari n'Abahutu bapfuye, yumva yuko ari ikibazo, yumva yuko hari ikintu muri we ajya aheza. Nibwo yaje guhinduka, akora indirimbo yitwa Igisobanuro cy'urupfu. Arasobanura avuga yuko ari abapfuye muri Jenoside, ari abapfuye bishwe n'impanuka, zose ari impfu, kandi ko nta rupfu rwiza rubaho. Avuga kandi yuko atari Abatutsi gusa bapfuye. Biriya rero byaje kuba ikibazo, biba ikibazo mu buyobozi, biba ikibazo mu butegetsi, kugeza igihe yambwiraga ati birakomeye, kugeza igihe yari asigaye ambwira ati ibingibi ntitubivugane, nimero yanjye yabaye attack, ubungubu ibintu byose nkora barabireba. Kizito Mihigo yatangiye guhungabana, atangira kujya agendwaho, agasanga iwe hari abantu, agahamagarwa kuri telefone, akabwirwa ko uwo munsi atemerewe gusohoka umunsi wose, bitangira uko nguko kugeza afashwe. Ntabwo ndivuze kwimbika mu ifatwa rye cyangwa se ibindi, reka njye ku mbabazi yahawe. Serije, sinzi niba nakubaza ikibazo gito, uri kunyumva? Justine, ndakumva ariko dufite umwanya watubwira, kuko hari benshi baba bumva batabyumva, kuko ndi mu bantu ba mbere bavuze kuri radiyo ubwo Kizito yatabwaga muri yombi mu mwaka wa 2014, iminsi y'icyunamo yari yegereje nyuma yo gusohora indirimbo y'Isobanuro cy'Urupfu, kuko bigaragara yuko mwari muri proche cyane muganira. Waduha n'ubwo buhamya ko burakenewe kugira ngo tubone iyi nzira Kizito yaciyemo, kuko bigaragara ko bamugeze amajanja kuva kera. Ijambo ni ryanyu, kandi twongere tukwihanganishe, biragoye muri iki gihe, ariko uyu niwo mwanya wo guhagarara gitwari, tukavuga intwari, tukavuga Kizito, ntidutinye ubutegetsi bw'i Kigali, tukatura tukavuga umuvandimwe uko yari ari, abantu bakamwibuka bazi n'uwo bibuka. Justine, mwakomeza kandi mwihangana. Kizito yahagurutse n'u Rwanda, murabizi, ajya kwiga i Paris, havuyeyo yaraje atangira kuba umuntu ukomeye, akajya ava i Kigali akajya kwigisha kuri Ecole d'Art de Nyundo. Ni ikigo kigira ishuri rya muzika ubungubu rikomeye cyane, hari n'abana basohoka bafite diplome z'icyiciro cya seconde mu ishami ry'umuziki. Ibyo ngibyo kera mu Rwanda ntabwo byabagaho, niwe wabishinze. Ubundi Ecole d'Art de Nyundo ryari ishuri ryigisha ibintu by'ubuarte, gusa gushushanya, ubugeni, ariko ishami rya muzika ni Kizito warishinze. Nyuma yaho ikintu cyaje ubuhamya nabahereza, we ubwe yabyiyumvishijemo, kuko yari umuntu navuga Kizito yari très très, niwe muntu nabonye umukristo mu bantu. Bibiliya iravuga ngo wizere umwana w'umuntu avumwe, ariko Kizito niwe muntu w'umukristo nabonye. Ni wa muntu wagombaga kumara umunsi asenga, we ubwe yariyumvishije, yumva ko n'Abahutu bapfuye muri Jenoside nabo bafite uburenganzira nk'ubw'abandi, nawe yumva ko Abahutu bapfuye muri Jenoside, nawe yumva akwi aba Abahutu babuze ababo muri Jenoside, yumva nawe afite guhumuriza imitima yabo. Arangije nibyo yatangiye kujya akora, nibyo yatangiye kuzira, barangije babona yuko ahubwo ari gupfobya Jenoside. Nicyo ngicyo nicyo kintu yatangiye kuzira, bitangira kuba ibibazo. Nari ngiye kugaruka
ku mbabazi yahawe ikibazo cyose mwaza kugira mwaza kumbaza serivisi ikibazo nandi kugira ngo nkubaze nari nshaka kukubaza ese umuntu aguhaye imbabazi akagusohora mu buroko akakohereza mu rugo ariko ukaba udashoboye gushaka akazi ngo bakaguhe kuko ufitanye ibibazo na leta ukaba udashobora kugenda ngo wideplace uve hano ugere mu ruhenge uve Kigali ugere mu ruhengeri utabivuze niba utabivuze ufite ama esikoti inyuma aramenya itike ya virunga wafashe irahaguruka i Kigali sangahe iragera mu ruhengeri sangahe ubwo ngubwo ahubwo iyo bavuga ngo bamuhaye imbabazi bamukura mu buroko bamujyana kuryama mu nzu ariko n'ubundi yari ari mu buroko Kizito akimara gufungurwa yabayeho mu buzima bubi ese bari bari kugira ngo aho yambariye inkanda ahambarira ubucocero noneho nicyo cyari icyifuzo rero cya FPR yagiye gusaba akazi kuri Ecole d'Art de Nyundo ikigo yishingiye ashyiramo section y'umuziki asaba byibuze akazi ko kwigisha barakamwimye yasabye akazi utuzi twinshi yagiye asaba bakanga kugeza igihe Kizito yari ageze ahantu ari umuntu wo kohererwa wo kohererezwa amayinite yo guhamagara muri telefoni ibyo ngibyo ni ibiki njyewe namwoherereje iPhone 8 ejo mu gihe yari amaze gitoya afunguye adashobora no kubona amafaranga yo kugura telefoni umunyamuryango umuntu w'inshuti ye wamusuraga mu rugo uwo muntu nawe akagaruka inshuro ya gatatu yatangiraga kugendwaho telefone ya Kizito mesaje amarikodi ibintu byose byabaga bari kubibona ese ubwo ngubwo izo ngizo ni imbabazi ziteye gute cyangwa ni bya bindi umuntu agukubita urushyi ariko kubera ko akuruta cyangwa se akubaha ukamubwira ngo murakoze kiki niba ari izo mbabazi yahawe ikindi ngarutse ku byabaye byose mana yanjye ingarutse ku byabaye Kizito ibintu byo gutoroka ni ntabwo mfite ikintu nabivugaho Kizito ntabwo uriya mugabo mubona kuri ariya mafoto ufashe dictionnaire uriya yitwa Hakizimana Evariste avuka ahantu bita mu ityazo i Nyamasheke yari umukozi we wo mu rugo ndamuzi cyane Hakizimana Evariste yize mu ishuri ndangaburezi ryo mu Ruhango arahava amaze ahinga imyaka ibiri indi myaka itatu yagiye kuyikomereza muri Ecole Secondaire Association de Para d'Adventiste de Gitwe igitarama buriya yari umukozi we Kizito ikintu gusa cyo cyamubayeho niba ntago yiyahuye kubera ko Kizito yari azi kukwiyahura ari icyaha hari abantu twumvaga ngo biyahuye no mu bindi bihugu inama yaguherezaga ko kwiyahura ari icyaha kitababarirwa ntabwo Kizito yari gufata ishuka ngo yimige oya ntabwo byari kubaho ntabwo yabikora n'iyi si yamubona kajana ntabwo yakwiyahura ibyo bari bashaka ibyo baramugize babigezeho bareke kubeshya ariko nabo umunsi uzaba umwe Idi Amin Dada yari umuntu ukomeye utinywa na Mark Adafi yari umuntu ukomeye kuruta ariko Kagame tugeze umusatsi wenda ariko uri cyane mu buryo amenyo wenda bakanda umunsi nahita mbona ijuru nta bintu serivisi sinzi niba hari ikibazo mwambaza ariko komeza wihangane no kwihanganisha twihanganisha twese Justin Nizerwa kuko ibi ni ibihe bigoye ariko ubutwari bugaragara mu bihe nk'ibi kugira ngo utange ubuhamya bw'intwari ya intwari cyangwa umuntu uzahamiriza ahangaha rero turanibaza impamvu abantu mu gihugu benshi ururimi baruce bakarumira ariko turabyumva benshi bati ya ntare yaririmbye yamuhaye agaciro niyo ntare imuriye imwe mu ndirimbo za Kizito imbabaza ni iriya ndirimbo wa mugani sinzi abavuga bati kuba yarasingije ubutegetsi bati sinabikora ariko indirimbo imwe yanshegeshe ni iriya ndirimbo y'intwari yamuhaye agaciro intare yamuhaye agaciro intare yamurinze umupanga iyo ntare niyo imuriye wavuze ko wabaye umusirikare muri RPF tugarutse nko ku bihangano bye wa mugani nk'uko binagoye kubiganira
iyo ureba kuri Kizito yabaye umutoni ku butegetsi akabaririmbira akabahangira. Kizito yari ambasaderi w'u Rwanda ku isi yose wa mugani ku buryo nkurikije amaradiyo mpuzamahanga, ibitangazamakuru mu Bubiligi, mu Bufaransa, mu Bwongereza, muri Afurika hirya no hino. Inkuru ivugwa ni ya Kizito Mihigo, urupfu rwe kandi bose barashyira dute ko atiyahuye. Umaze no kubishimangira uti yarabizi ko ari icyaha kidahanirwa, icyaha kibi cyane, wenda n'Imana itakubabarira. Usubije amaso inyuma nk'umwe mu bantu babaye muri RPF Inkotanyi, ko wabitubwiye, ukeka yuko umwuka uri mu basirikare wabuteye ute ku bantu Kizito Mihigo yaga morale cyangwa muri FPR nk'uko wayibayemo, niba ari cyo watubwira mu byo wabukurikira? Serije, u Rwanda rumeze nk'inzu y'umuntu. Nk'uko wanzanye iwawe nkajya mu cyumba unyeretse, nkarya ibiryo umpaye, nkanywa icyo umpaye, ibyo ngibyo niko u Rwanda rumeze. Ese kankubaze, abasirikare benshi cyane baruta n'ab'Abanyarwanda bo mu nkambi z'ibyumba, izo ku Kibuye, izi Ngarama, nibo basirikare bahehe? Nibo basirikare bo mu Rwanda abenshi? Ariko ko babarasiye abantu mu nkambi ya Kiziba, bakabicira ba nyina, bakabicira ba nyirasenge, bakabicira bashiki babo n'abarumuna babo, ese bakoze iki? Kanswe Kizito noneho umuntu umwe bafashe mu maraso nzi umwana witwa Kayizuka Eli, bamurasiye papa we w'imyaka 47, nziza Ernest, bamurasiye mukuru we mu nkambi ya Kiziba. Abo ngabo bakoze iki? Bakora iki serivisi? Umwuka uri mu basirikare ni wa wundi, barababaye, bafite agahinda, bafite nimba, bose bakundaga Kizito, ariko se bakora iki? Niba ndi mu nzu yawe Serije, ndigaragambya njyehe? Hari ababaye mu gisirikare kubera ko nta kandi kazi bafite, kubera ko amafaranga bahembwa ariyo abafasha gutunga imiryango, none bikure kuri ako kazi bajye bakiyemeza bakaruca bakarumira kuko ntacyo babikora. Ikindi kandi abantu bari mu Rwanda bazi yuko Kagame ari umuntu ukomeye, bazi ahari ko akozwe mu byuma, ariko n'ibyuma bigera igihe bikagwa ingese. Ndakumva ndagukurikiye, muvandimwe. Biragoye ariko tugomba kubivuga twatuye. Tukiri aha ngaha wenda gato ndagira ngo nkubaze, hari indirimbo twabonye bavuga yuko yari itarangira gutunganywa muri studio, ariko amajwi turimo turayabona kuri WhatsApp, nanjye abenshi bakomeje kuyinyoherereza, ndavuga nti nitugira amahirwe tuzabona ufite iyi audio cyangwa indirimbo original tuyumve tuyitege amatwi. Nagerageje gukina uko biyumvikana, urumva ko yafatiwe kure, ntabwo dufite version original, ariko amagambo ayikubiyemo ahubwo arakomeye kuruta ya yandi yo mu gisobanuro cy'urupfu. Iyi ndirimbo arivugira ati nimundeke nanjye mvuge intimba yanshegeshe bavandimwe, maze iminsi numva bavuga ngo bafite ipfunwe abo atagiriye nabi bakariharanika. Simbizi niba ndi kubisoma neza, ndi kuri telefone nihuta. Iryo pfunwe ryabo ryapfukiranye ishavu ryanjye, iryo pfunwe ryabo ryatsikamiye ishavu ryanjye. Duhere naho ngaho, ibyo turimo kuganira aha ngaho, ukareba izi ndirimbo za Kizito zisa nkaho zitunga urutoki FPR. Wajya muri refure y'indirimbo rero, hataka nyiri ubukozwemo wakumva ati hataka nyiri ubukozwemo, nabo ukibaza uti Kizito aravuga iki? Nongere ngaruka inyuma ko wavuze ko mbere nari nzi ko uri umuhanzi, kuko umbwira ko wagiye utsindira ibihembo, nari nzi ko nawe uri umwe mu bantu b'abahanzi, ariko kuko watubwiye uti wagera muri konkuru byumvikanye, ndagira ngo nkubaze inspiration yo guhimba indirimbo nk'izi zihabanye n'ibyo leta yifuza, wa murongo Kigali itanga, Kizito ariko akavuga ati narabirenze, hataka nyiri ubukozwemo, abo barwanira impfu, abo barwanira uwishe cyangwa warokotse, abo ntabwo bazi ububabare ducamo twebwe, hataka nyiri ubukozwemo. Ndagira ngo nkugarure inyuma aha ngaha kuri iyi ndirimbo, niwayumvise umbwire uko uyakira n'uko wayumvise.
yagize Kizito ni umukozi w'Imana, ni umwana w'Imana, abamukunda batuze, Kizito yagiye mu ijuru. Abazagira amahirwe yo kugerayo bazamubona Kizito. Kizito rero inspiration ze z'ubuhanzi azitekerezaho, ariko kandi mu buzima bwe ntago ajya agira ikintu na kimwe, ntago ajya gupfana ijambo. Buriya nagerageje kumubaza ni iki kintu cyatumye uhagarara n'ijwi ryawe ukavuga ko ibyo bagushinja babikoze. Ndababaye cyane kuko nari mfite n'ubungubu nabefite kuzagenda mu Rwanda, kuzagera mu Rwanda tariki 16 z'ukwezi kwa 7 samoya n'iminota 5 nibwo nari kuzaba ngeze kuri airport, ariko nari mfite kuzaganira nawe, nicyo kintu cyambabaje cyane kikanambabaza, kuko yarambwiye ati ibyo ngibyo nabikubwira kuri telefoni. Iyo ndirimbo rero ntabwo cyabikoze nari nyizi, ariko Kizito inspiration ze iyo zimujemo abitekerezaho, ntekereza ko ahari ashobora kuba anabonekerwa. Ntabwo rero ajya yita ngo umuntu arabifata gute. Kizito ku munsi umwe naramuhamagaye ndi kugira ngo mushimire, nambwira ati nyakubahwa warakoze cyane, diplome mfite yitwa wowe. Ndibuka amagambo yambwiye, arambwira ati Juste, gushimira neza ni ugufata nawe umuntu ubabaye ukamugirira neza, nkuko nakwishyuriye ishuri nawe uzashaka undi muntu ukeneye ubufasha, ukeneye nawe kwishyurirwa ishuri umwishyurira ishuri. Uko nguko ni kuzaba ushimiye bya nyabyo. Ibihangano rero Kizito yari afite hanze ni byinshi. Yari afite igitabo ari kwandika cyitwa ngo ubuzima si igitabo. Naramubajije mubaza impamvu yashatse kubyita uko nguko, arambwira ngo iyi idea yigize ari muri gereza. Mubaza impamvu, arambwira ngo ubuzima si igitabo. Ntabwo nzibagirwa amagambo yambwiye, ari nayo nasigaranye mu mutwe wanjye azambera n'inkomezi. Arambwira ngo ubuzima si igitabo, kuko iyo aba ari igitabo wajya uri kuri peji ya mbere wabona ari heza ukahigumira ntubirindure indi paji, cyangwa se wabona muri paji za mbere ni habi ukirukansa amapaji hagati wasanga naho ni habi ukihutisha kuzagera mu mapaji yanyu mubonye ari meza ukihamira aho ngaho ukaguma maze ukiryamira mu gitabo muri ya mapaji meza. Icyo gitabo nacyo agiye atarakirangiza, ariko cyari igitabo cyiza ukuntu yari yakinsobanuriye Serge. Mu by'ukuri Kizito yari umuntu mu buzima bwe ibiryo yakundaga ni umuceri n'isombe, ibara akunda ni ubururu, umukino wa mbere akunda ku isi ni karate, buriya yagiraga n'umukandara w'umukara muri karate. Yari umuhanga cyane. Ikintu rero mu buzima bwe akunda ukuri kandi yanga n'umuntu umubeshya bisanzwe, no kubwo wabaga wamubeshya ati uri hezi stendi hano muri Nyabugogo ndaje, ukamara amasaha atatu utari wamugeragaho, ugese Nyabugogo yabaye cyangwa ugu cyangwa yanga umuntu umubeshya. Sinzi kubeshyerwa uwamugarura ibyo noneho uburyo yabyanga sinzi ngo ni ku rwego rugeze he, ariko Kizito Imana imwakire mubaye. None Bwana Juste, wihangane turi mu bikomeye kandi nibyo nagiye nkubwira. Ndagira ngo ugaruke inyuma gato, wanabivuze ariko harabanyandikira bati iriya foto twabonye Kizito n'ibikapu niyo batwemeza yuko Kizito yarahunze, kandi wakomoje kumwe yari umukozi we. Ongera uhasobanure byumvikane ku bankurikiye kuri YouTube live barimo kumbaza bati dusobanurire iriya foto. Ntabwo usubije inyuma rwose, ubyihanganire. Turakomeza mu kiganiro, ariko ongera usubire hamwe kuri ya foto wari ubivuze, ariko ndagira ngo ubisubireho kuko hari abantu barimo kuza ku kiganiro batinze tutatangiranye. Niba wakongera ukabisubiramo. Juste, Kizito ntabwo hakana yuko atarahunze, birashoboka kuba yarahunze, ariko kubera ko nyine telefone ye yari yarabaye igikurikiranwa cyane, nta kintu yagombaga kumbwiraga kuri telefone. Ariko ubundi ubutegetsi bw'u Rwanda bwabanje kumusaba
kujya kuneka iriya mitwe hariya mu Burundi na hehe ibyo ngibyo barabimusaba banamubwira ki uburyo kimwe muri we agezeyo bamwizera kuko yabanje gukorogana n'ubutegetsi bw'u Rwanda bashobora kumwizera ikintu ntekereza cyo ntekereza gusa nanone ari umukobwa nzagerageza nkabashakira uba muri mu mujyi wa Tucson ni muri leta ya Arizona. Uwo mukobwa rwose yari yaremereye Kizito uburyo ki ashobora kumwohereza ubutumire bwe akazaza mutahiye ubukwe kuko uriya mukobwa nawe yari umuntu w'umufurendi we cyane yitabiraga ni umukobwa wabaye yakagiye abura n'ibintu byatura u Rwanda ni umukobwa mwiza cyane ni umukobwa wakundaga Kizito arabimubwira avuga yuko Kizito yifuza ko yazamuzira mu bukwe umukobwa afite ubukwe mu kwezi kwa gatandatu wikende ntekereza ari ya gatatu y'ukwezi ntabwo nibuke neza nta nubwo mfite kontakiti ye ariko nshobora kuba mufite kuri Facebook noneho yarateganya abona we muri we kuzava mu Rwanda aje ntabwo bizamukundira Kizito ntekereza ko yari ashatse gutoroka byo kuko akagenda mu Burundi yazagera mu Burundi akagenda agiye ariko kubera ko bimwe na bimwe babivuganaga kuri telefone rimwe na rimwe n'u Rwanda runabyumva babona noneho nagera mu Burundi bya bintu byo bashaka ko azakora atazabikora ahubwo nta makuru nyemerera gato abantu barakomeye kuko nta mpamvu niba barashaka kumukoresha kujya gukorera u Rwanda kubera iki se yari kugenda atorotse kandi yari kwambuka neza nta n'inkomyi nkomanga kuko yari kujya kubakorera inzira zose bari kumusaba gukoresha niba iyo dira ikiri kuri table cyangwa ikiri ku meza yari kwambuka neza batagiye kuvuga ngo agiye guca muri Panya Road cyangwa mutubira nk'utu ngutu abenshi tugikemanga tuvuga tuti byakozwe imbere nk'uko abantu batubwira ati ari amafoto ntabwo yafashe kuri ya munsi byabaye bwana Juste Serije ntabwo Kizito na Kizito ibyo bintu ubwo bikiri kuri tebo ariko ku matelefone yarabihakanaga kuko nanjye ubwanjye yaranyibwiye ati nta ikintu cyose kizasaba kubona imbunda n'amaso ye cyangwa umupanga ikintu cyose kizatuma abona hari kumeneka amaraso ntabwo azakijyamo kuko ibyo bintu nibyo byamugize ipfubyi icyo gihe nubwo babaga bari kubimusaba ariko we ku matelefone n'abashuti be bo yizeye nkanjye njyewe yarambwiye ati icyo kintu ntago yagikora nta nubwo byakunda ntago ntekereza ko rero biriya bintu iyaba yariyamutse ari nabyo twaba twari ukugira ngo abone uburyo ki bwo kuba yagenda ave muri kiriya gihugu wenda azabone pasiporo imukura mu Burundi imujyane muri Amerika ariko ntabwo imitwe yagomba kuneka bwana Juste mu Burundi niyo nari nshaka no kwibazaho yaba yerageza kubwira iyo mitwe bamubwiraga agomba kujyamo agomba kujya kuneka mu gihugu cy'u Burundi ntayo bamubwiye kuko yabaga atari yabyemera nawe ntabwo yari azi gusa kuko bamubwiye ko hari abantu barwanya ubutegetsi bari mu Burundi kandi ko we bagomba kumwizera agomba kugenda atorotse n'amakuru akavugwa ko yatorotse noneho nabo ngo bakazabyumva ko yatorotse bakabona kumwakira ariko avuga ko atabikora bakubwira abikora ahubwo yanasubira mu buroko cyangwa agapfa aho rero mise mbibona mu gihe umugambi wabo yawanze bo nibwo bamujyanye hariya bakora sene zabo barangije bati yaraturutse kuko Kizito yanze uwo mugambi wo kujya mu bantu babitwaje intwaro cyangwa nkuko utubwira uti abantu bafata imbunda ntabwo ari kubegera mu gihe umugambi yawanze nibwo bakoze iyi sene bakora ikinamico ryabo mu yandi magambo ari bo ariko mbyumva birashoboka nanjye ndabitekereza gusa ibyinshi ntari kuzabimenya iyo ngiye amahirwe nk'ibi ngibi bikaba mu kwezi kwa munani mvuye mu Rwanda byari kumbera amahirwe ariko ubu ngubu nanjye ntabwo nzi ngo ibi ngibi biravahe birajyahe meze nk'umuntu uri kwirebera filimi iri mu Spanish gusa ahari sinzi nabwo iri mu icuraburindi reka wenda tube tuguhaye akaruhuko gato ngaruke kuri panel y'abagenzi bacu turi kumwe bateze amatwi iminota 40 tuganiriye hari byinshi ugiye tubwira tutari tunazi reka nze kuri nimero mpere kuri Angie
Kizito Mihigo twagiye tumuganira nako mwagiye munamugana bagenzi bacu kuri radio. Ubutumwa mugenzi wacu arimo kuduha Juste Mizerwa wagiye atsinda mu makompetisiyo y'ibihango bya Kizito cyangwa mu ndirimbo ze. Icyo nicyo narizi gusa ko ari byo yakoze, ariko ubuhamya ndimo kumva noneho butangiye kunyereka izindi revelasiyo zitandukanye n'ibyo twumvaga ko Kizito yari afite ibibazo bikomeye. Namenye ko Kizito telefone kuva ku tariki ya munani z'uku kwezi nyine aribwo bamwe mu bantu bambwiye bati yaratubwiye ati mujye munyoreza voice, mujye munyoreza amajwi ntimukanyandikire. Ariko nayo majwi bayohereza bikagaragara ko bayabonye ariko Kizito nasubiza. Tariki ya 15 14 pardon bavuze ko Kizito bamufasha agiye gutoroka, ba bantu barambwira bati dore byane twakubwiye ko twari twaramubuze, usibye ko tutari kujya ku maradiyo ngo tubeho Kizito yabuze. Akenshi ne tubize kuri radiyo yacu uravuga bati aha n'ubundi mwakoranaga n'ubundi nimwe mu mukoresha, nabonye zimwe mu ntore hano hanze zivuga ziti nimwe mu mwicishije nk'aho ari twe tumufite mu gihugu. So, nibaza nti ibyo Juste arimo kutubwira ni ibintu bitari byakagiye hanze, ubona yuko Kizito yarafunguwe ariko akomeza kuba umunyururu, akomeza kuba imbohe, yima uburenganzira bwe bwo kuba nk'undi munyarwanda mu gihugu. Icyo agiye gukora cyose ntacyemererwe, kugeza ubwo ambwiye ati jya kudukorera ujye kuneka iyo mitwe mu Burundi. Aha byangiye n'iriya sene twabonye hariya ejo bundi hariya Kizito avuga.